nta muntu ushobora kugipfukirana uko yabigenza kose, uko yabigerageza kose. Nta muntu ushobora gupfukirana ubuzima Imana yagambiriye kuzaba. Aho Imana ishaka kukugeza n'ibyo ngibyo ubona bigoye, nabo ngabo ubona ko bidashoboka, nizo ntambara ubona kucamo uyu munsi wa none, ahari byaba ari inzira nziza Imana ishaka kukunyuzamo, Imana ishaka kunyuzamo. Erega Imana, hari umuntu uherutse kumbwira ngo Imana igitwigira imishinga, Imana yigira abantu bayo imishinga. Mwene data, uwo muntu ikigeragezo uri mu munsi wa none wikireba nk'ikigeragezo, ahubwo kirebe nk'inzira, nk'uruganda rugucura neza kugira ngo ube umuntu ukwiye mu gihe gikwiye. Hallelujah. The right person in the right place. Mwene data muri Kristo Yesu, nitwa Ndahimana Pascal. Uyu munsi wa none nifuje kuganira nawe ijambo rihembura. Ni ijambo riboneka mu itangiriro igice cyawe cya 50. Turasoma umurongo wa 15, niturangiza dusome n'umurongo wa 19. Twumve iki ijambo ry'Imana ritubwira. Ni inkuru za Yosefu ubwo yari ari kumwe na bene se, bafite impungenge z'ukuntu ashobora kuzabihimura. Reka dusome twumve ijambo ry'Imana ritubwira. 15 haragira hati: bene se wa Yosefu babonye ko se yapfuye, baravugana bati, ahari Yosefu azatwanga, twiture rwose nabi twamugiriye. Mu wa 15 haragira hati: Yosefu arababwira ati, mwitinya, mbese ndi mu cyimbo cy'Imana, ubwanyu mwari mushatse kungirira nabi, ariko Imana yo yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi biriho none, ikize abantu benshi urupfu. Hallelujah. Izi ni inkuru za Yosefu. Aba ni bene se, ubwo se Yakobo yaramaze gupfa. Murabizi uko baje kujya muri Egiputa basanga Yosefu ko yagezeyo, turabizi. Aba bene se nibo bamufashe ubwo yabagemuriraga bareragiye intama, ngo baramufata bashaka kumwica, ariko umwe muri bo witwaga Yuda abagira inama yuko bamutaye mu rwobo. Baza kubona abantu bo kumugura, bamukuramo baramugurisha. Ni inzira ndende kugeza igihe yagereye muri Egiputa kwa Potifari, agurishwa nk'umucakara, ajyanwa mu rugo rwa Potifari, aho muka Potifari yaje kumubenguka. Nabwo ntiyatinze arabirangira ageze muri gereza, ahamara igihe kirekire. Ahava uko arotoreye umwami inzozi yari afite. Ikibazo cyuko yarose inzozi, ariko izo nzozi zimutera ubwoba, zimutera kutazisobanukirwa, zana abantu bose biranga. Ariko Imana ishoboza Yosefu, Imana ishoboza Yosefu. Yosefu wari mu nzu y'imbohe, Yosefu wari ufungiranye, burya n'ahantu hafunze, burya n'ahantu ukeka ko ari habi, burya n'ubuzima ukeka ko budashoboka, Imana ijya ibasha kubuhindura, ikabuvanaho wowe ububona, ikabujyana aho yo ibushaka. Uwiteka ahabwe icyubahiro. Nuko Yosefu ari mu nzu y'imbohe, nuko ngo yaje kurotorera umwe mu bagaragu b'umwami bari bafunganye bagera kuri 2, ngo umwe buri wese uko yabirotorewe, buri wese uko Yosefu yabimubwiye, ngo niko yabibonye. Nuko ngo umwe muri bo yageze ibwami, ngo umwami nawe aza kugira ikibazo cy'inzozi zikomeye, ngo nuko ngo abura umuntu wazimurotorera. Muri uko kubura umuntu wazimurotorera, wa wundi Yosefu yarotoreye bafunganye niyo wamutanzeho recommandation. Ntabwo yamutanzeho recommandation kuko amukunze, ntiyamutanzeho recommandation kuko yifuza ko araho nawe yagera, ahubwo yamutanzeho kuko hari icyo Imana yashoboje Yosefu arakimubwira, kandi uko yabimubwiye niko byagenze. Uwiteka ahabwe icyubahiro. Ndagira ngo mbere yuko nkomeza mbanze nkubwire ngo witekereza ko inzira y'Imana hari umuntu wabasha kuyisiba. Aho Imana ishaka kukugeza n'ibyo ngibyo ubona bigoye, nabo ngabo ubona ko bidashoboka, nizo ntambara ubona kucamo uyu munsi wa none, ahari byaba ari inzira nziza Imana ishaka kukunyuzamo, Imana ishaka kunyuzamo. Erega Imana, hari umuntu uherutse kumbwira ngo Imana igitwigira imishinga, Imana yigira abantu bayo imishinga. Mwene data, uwo muntu ikigeragezo uri mu munsi wa none wikireba nk'ikigeragezo, ahubwo kirebe nk'inzira, nk'uruganda rugucura neza kugira ngo ube umuntu ukwiye mu gihe gikwiye. Hallelujah. The right person in the right place. Hallelujah.
uyu Yosefu nuko bene se baramwegera, babonye se Yakobo amaze gupfa, baravuga ati ubwo data apfuye noneho naha murumuna wacu ko kutwihimuraho, imyaka yari ibaye myinshi, ariko mwene data wowe ushobora kuzibagirwa uwaguhemukiye, ariko uwaguhemukiye ntabwo azigera yibagirwa yuko yaguhemukiye. Yosefu yiturije, ari mu buryohe, anejejwe nuko Imana yamugiriye neza, anejejwe nuko Imana yamuzamuye. Abandi bo nubwo Yosefu ari kubafasha, ariko bafite impungenge zigira ziti ahari murumuna wacu ubwo data apfuye natwe agiye kutwihimuraho, kuko twaramuhemukiye, natwe ubwacu turabizi. Ariko bo ntabwo bari bazi neza yuko Imana yamaze guhindura ibyari ibibazo ibihinduramo ibisubizo muri Yosefu. Nawe uyu munsi wa none ndakwifuriza kugira ngo ibyo ngibyo ubona nk'ibibazo uyu munsi, mwene data, reka tubibone nk'ibisubizo, niho tuzabasha gukomeza kwakira umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Haleluya. Baramwegera, bamubwira ibibazo byose, bamubwira uko bizaye, arababwira ngo ntabwo ariko bimeze. 19 Yosefu arababwira ati mwitinya. Mbese iri jambo ryo kubwira uwaguhemukira ngo witinye, uyu munsi wa none uhagaze he? Abanyarwanda dufite amateka akomeye. Kugira ngo ubone umunyarwanda udafite umuntu wamugiriye nabi, kugira ngo ubone umunyarwanda udafite umuntu avuga ngo uriya niwe wagizemo uruhare mu buzima bwanjye bubi uyu munsi wa none mfite, kugira ngo ubone umunyarwanda uraho ahari biragoye. Ariko se banyarwanda, bagenzi banjye, turi ku kigero kivuga ngo cyo kubwira umwanzi wacu ngo witinya? Uyu munsi wa none waguha ubushobozi ku mwanzi wawe, wamugenza ute? Ariko ijambo ry'Imana ridushaka nk'umutima uteye uko ibishaka. Umunsi umwe ngo Imana ibwira Yesaya ngo nabonye umuntu ufite umutima uteye uko nshaka mu bahungu ba Yesaya. Yaribwiye Samweli ngo nabonye umuntu ufite umutima uteye uko nshaka. Uwo ni umuntu ufite umutima wo kubabarira. Murabizi Dawidi uko yabigenje. Dawidi yabonye Sawuli, amubona igihe nawe ashobora kumwihimuraho, amubona igihe nawe ashobora kumwica nk'uko yaramaze igihe amuhiga. Izo ni izindi nkuru dushobora kuzasoma ubutaha. Ngo nuko ngo abagaragu ba Dawidi baramubwira ngo mwami databuja, igihe ni iki? Dore umwanzi wawe uramufite imbere yawe, umwanzi wawe nguyu, igihe cyo kumwica kirageze. Ariko arababwira ngo sinarambura ukuboko ku muntu Imana yimikishije amavuta. Uwo ni umutima ubabarira. Uwo ni umutima wumva ko ibyo wanyuzemo byose n'uwaguhigaga wese ahari si kubwe, ahari ni ukugira ngo Imana ipime kwihangana kwawe, ahari ni ukugira ngo Imana ikuvane mu gihe urimo ikugeze mu kindi, ahari ni moteri ikwambutsa ikuvana mu gihe urimo ikujyana mu kindi gihe. Wibona intambara urimo nk'aho ari ryo herezo ry'urugendo rwawe, wibona ubuzima urimo nk'aho ari ryo herezo ry'ubuzima bwawe. Icyo Imana yakuvuzeho nta muntu ushobora kugipfukirana, uko yabigenza kose, uko yabigerageza kose, nta muntu ushobora gupfukirana ubuzima Imana yagambiriye kuzabamo. Icyo akora wowe ushobora kubigiramo uruhare. Ugeze ku kigero cyo kwiheba, ugeze ku kigero cyo kumva yuko nta bigishobotse, ugeze ku kigero cyo kumva ko no kwiyahura bishoboka, burya biba byarangiye, ukeneye ubundi buvuzi mu buryo bw'umwuka we. Ariko niba ukemera ko Imana ikiri gukora, nuko Yosefu akomeza kubabwira ngo kubwanyu mwari mushatse kungirira nabi, ariko Imana yo yashakaga kubizanisha ibyiza. Ese ujye utekereza yuko ubwo buzima bwose, izo ntambara zose ahari ari ukugira ngo Imana ikuzanire ibyiza? Ndagwihumuriye umunsi wa none. Umuntu wese hari intambara twagiye duca, ukabibona nk'aho ari ryo herezo ry'ubuzima, ariko wasubiza amaso inyuma ukabona bya bindi iyo bitaza kubaho, uyu munsi wa none utabaraho uri uyu munsi wa none. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Yosefu akomeza kubarema agatima. Ese ujye mu mutima wari ushatse kuguhemukira, ujye mu mutima wari ushatse kukugirira nabi, ujye mu mutima umwanzi wawe. Biragoye, ariko niko Imana idushaka.
Imana idushaka ko tugira umutima wo guca bugufi, umutima wari muri Kristo Yesu, umutima wo kubabarira. Uyu munsi wa none iyo Imana itagira umutima wo kubabarira, ahari nanjye uhagaze aha ntabwo mba ndahandi. Ariko Imana yo kabya, Imana igira neza bugacya bukira, itubabarira tugikosa, itubabarira tukiri mu makosa yacu, itubabarira tukivuga ngo Mana ndaje. Haleluya. Ngo akomeza kubabwira amagambo meza, ngo ibi byiza ngo byaraje ngo kugira ngo isohoze ibibiriho none ikiza abantu benshi urupfu. Niba uyu munsi wa none ufite aho uri, niba uyu munsi wa none Imana yaguteye iteka ukaba warazamuye mu ntera, ntabwo ari umwanya wo kwihimura kuri babandi. Ntabwo Imana yaguhaye yakugize icyo uri cy'uyu munsi wa none ngo ubone umwanya wo kwihimura ku banzi bawe. Ntabwo Imana yakugize icyo uri cy'uyu munsi wa none ngo ubone umwanya wo kugaragariza abaturanyi bawe none icyo uri cyo. Ahubwo yabikoze kugira ngo ubwami bwayo bukomeze kwamamara. Yabikoze kugira ngo wereke wa wundi, yereke wa wundi yuko imigambi y'abana b'abantu atari yo migambi y'Imana. Garagaza Imana, garagaza urukundo rw'Imana, garagaza kugira neza kw'Imana, garagaza kubabarira. Haleluya. Ikintu kiza waho umutima wawe no kubabarira mugenzi wawe. Ikintu kiza umuti waho umutima ubabaye no kubabarira mugenzi wawe, no kubabarira waguhemukiye. Haleluya. Uko twabikora kose, uko twaririmba kose, ijambo ry'Imana rero bivuga ngo nta rukundo ntacyo twaba dukoze. Itegeko risumba yandi, mukundane nkuko mwikunda. Ntabwo wavuga ko ukundana utababarira. Ku ijambo ry'Imana yavuga ngo mubabarirane, mubabarirane. None so nagucumurira umubabarire. 77 tubabarirane. Babarira mwene so, arakeneye imbabazi zawe. Haleluya. Witeka habwa icyubahiro. Tuzasubira gutaha. Babarira mugenzi wawe, mubabarirane. Nta kindi twakora, nta kindi cyatubatura, nta kindi cyatuma ubwami bw'Imana bwamamara, nta kindi cyatuma yisigira amahoro. Nta kindi ni ugutanga imbabazi, tugasenga. Haleluya. Ni ugutanga imbabazi. Haleluya. Mbese wababariye bangahe? Niba se utarababariye, wowe wumva nta kosa wigeze ukorera umuntu uri wese, utararikorera umuntu se, ntabwo wigeze urikorera Imana. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko ntabwo tuzakunda Imana tutarabonesha amaso yacu, mu gihe no gukunda bagenzi bacu, mu gihe no kubabarira bagenzi bacu bikomeje kutubera ingume. Uwiteka habwa icyubahiro. Reka dusenga, reka duce bugufi, reka twemere intege nke zacu, intege z'Uwiteka Imana yacu zijye hejuru. Twasomye ijambo ry'Imana mu Itangiriro ibice bya 50 ku murongo wa 15 wa 19. Ni inkuru za Yosefu na bene se, ubwo batinyaga yuko haragiye kuzabihimuraho bitewe n'ibyo nabo ubwabo bazi bamukoreye bitari byiza. Ariko Yosefu abari mu mutima arabwira ngo nimuhumure, abereka yuko ibyo bakoze ahari yari inzira nziza yo kugira ngo Imana ibageze aho bageze uyu munsi wa none. Nawe aho ugeze uyu munsi wa none, ntukeke ko hari ahandi harinze warakwiye kuba warageze. Wireba mugenzi wawe nk'uwakubera imbogamizi, ahubwo mubone nk'uri kugira ngo uyu munsi wa none ube uburi uyu munsi. Kandi niba hari icyo ubona kitarakemuka, komeza usenge, komeza ube imbere y'Imana, komeza utegereze, komeza wihangane. Ariko wifata ibibazo ufite ngo byongereho n'ibibazo byo kutababarira, ubyongereho n'ibibazo byo kubika inzika,
erega umutima wawe niho Imana ikeneye gutura. Imana ntabwo ishobora gutura mu mutima urimo inzika, ntabwo ishobora gutura mu mutima urimo urwango, ntabwo ishobora gutura mu mutima udafite kubabarira. Babarira mugenzi wawe. Uwiteka ahabwa icyubahiro kandi abaho umugisha mu mahisemo gukurikirana icyigisho cyo kubabarira. Babarira mugenzi wawe kuri Nziza Gospel TV. Nitwa Ndahimana Pascal, tuzasubira ubutaha. Reka dusenge. Uwiteka Imana ishobora byose, uruwera wa Isirayeli, turagushimiye yuko uri Imana ishoboza imitima yibabaye, imitima yahemukiwe, imitima yarenganijwe, ukayishoboza kubabarira. Habwa icyubahiro kandi tanga kwakira imbabazi mu bantu bawe. Urakoze kuko uri Imana igira neza, kuko uri Imana itanga isezerano umwana w'umuntu adashobora gupfukirana uko yishakiye. Uri Imana igira neza bugacya bukira, ntawe uhwanye nawe haba mu isi ndetse no mu ijuru. Komeza ubane na buri wese wahisemo kubana natwe. Gira neza ubwoko bwawe, abari bihebye ubereke ko uri Imana ikiri mu mwanya wo gukora. Gendana na buri wese, korana na buri wese, mu izina rya Yesu Kristo twizeye. Amen. Witeka abahe umugisha kandi abahire mu